K'ababyeyi. Njyewe nahuye n'umukecuru hano ubu nyine, yari afite amasafuriya abiri n'isahani imwe. Kandi bikiri bisha, arambwiye ngo agiye ngo kubipoteka ahantu. Uzi ko nciyeho? Ariko sinitaye nyine kumuvugisha. Anciye yarambwiye wega nari muhagaritse nawe gufasha indugumba y'amasahani masha. Bimeze bite? N'intuza kandi bagiye kongera gusenya. Kuba dukurikiye gatwebwe hano baza basenya, siko wikoreka iyanyu nabo bayishizeho fwa, bagiye kuyisenya. Kandi ngo yaye ngo ejo bundi umugabo naramubwiye ngo tureke kurya ifaranga zose, ngo yamagira gutya afate abana bajana ngo mu bipupe, ngo no mu byicungo, ngo baza bacora ngo waruwe bakabacora no mu maso, ngo none ngo dore ngo nguriye umwana, ngo nguriye ararenze, ngo baramwirukanye. Bamwirukanye iki? Ngo nta makayi, ngo nta minerval, ngo nta None aya masafuriya nose n'isahani amasafuriya bihuriye nibyo bigiye hehe? kwishura se? Bigiye kwishura. Ngo ya ngo hari umugabo umubwiye ngo aramukaba ngo 5000, ngo ariko ngo akeneye icyo bita meuble hypothécaire, ngo akeneye ngo ibya nukuri bitewe ngo akeneye ibyo ngo Ahubwo none ngo apoteka yagize ngo kugira ngo inama. Amuhe ayo mafaranga. Ngo yamubwira ngo mfite isahani ngo nagurishije. Agiye Ngo kwikaba na minerval. Basomali ngo iyo Ah, sahani biradukomera nyine. Ngo nayiguze idolari 100, ngo ni hot cake. Dukomeje kubaha ikaze mwese abadukurikiye hano kuri Joshua Entertainment, Ubugenza TV ndetse na AM TV. Yes, turabiyegereje rero aho muherereye hose mutureba, kandi tubifurije umwaka musha muhire. Turacari mu ntangiriro z'umwaka musha muhire, ntitwareka kuwibifuriza kubera ko wenda hariho abashasha batari basanzwe badukurikirana, kandi tubasaba nabo gukora subscribe. Rero n'abayikoze turabashimira. Yes, ndetse reka mbanze niyegereze na mugenzi wanjye hano kugira ngo twinjirane mu kiganiro nawe neza. Turi kumwe kuragira ngo hari aho wansize. Nawe nari mbonye usa n'utambitse. Aho yaye n'izuba n'akasamutwe k'izuba kari hano kugira ngo umuntu arebe ko izuba rigabanuka. Rigabanuka. Ariko nyine turabiyegereje, dukomeje kubaha kaze mu biganiro byacu bya buri munsi. Turizera ko muba mudukurikiye kandi tunabashimira ubwitange bwanyu bwo gukurikira ibiganiro byacu, gukora subscribe, mu by'ukuri share na comment. Biba byiza cyane iyo ubona ko abantu bagukurikiranye, bituma ugira courage zo gukomeza gukora n'ibiganiro by'ejo n'ejo bundi. Rero nk'uko bisanzwe, ni bya biganiro n'ubundi tugiye kujyamo byacu byo kugira ngo tubamare irungu, ntitubicishe irungu, ariko kandi tubahe n'ibitekerezo, twungurane ibitekerezo. Rero bavandimwe, aha turi kumwe n'abatumirwa bacu hano imbere, ndagira ngo nabo bivuge, hanyuma bahe n'akaze n'abantu babakurikiye. Karibu. Murakoze cyane banyamakuru bagenzi banjye. Abacuga ntibaza bagaragara, ni nka kujya kwa ni ba marayika. Noneho hanyuma jewe nitwa Mahoro Laura, nkorera kuri Rugenza TV. Ngira ngo musanzwe muzi, mukora subscribe, shares na comment. Ni ukuri dukeneye ko subscribe zanyu turazishaka, please, turabinginze. Dutangiye umwaka, tuzamukane namwe, muturenzira mu mashorishori, tutabafite nta buzima. Kubagira rero niwo mugisha, mukora subscribe kuri Rugenza TV ndetse na Joshua Entertainment ndetse na AM TV show. Rero ku by'ukuri niho muzoza muhora mutubonera. Mwumve ninde waroza abantu ubundi ko muraturebera mu madirisha? Mureza mureka kutwicira amajisho kandi mufite ko murica amaso muyafite. Muzamukomanga tubakingurire, mwinjire. Mukoreho, murebe, mukoreho. Ariko n'ugukanda. Kuri ka kantu n'ugukandaho kameze nk'ikengeri. Subscribe. Iriya kengeri. Mukandeho. Ni s'abonner mu gifaransa, s'abonner, voilà le terme qui convient. Iyo niyo sawa. Subscribe mu gifaransa. Nako kantu, murakoze cyane. Rero ngaho nawe Sawa sawa, waho. Murakoze cyane, twongeye kandi kwishimira kuba hano hantu. Njyewe ntinya kamera yimbi. Nibwo bwa mbere kuva uyu mugabo sikunda wanyiginza ngo nze kuri kamera nayo. Imyaka yose. Imyaka kuva zibayeho. Oya. Tinya Yari kamera yarananiye. biteye ubwoba. Ese ubundi wamfatishije gute? Naje sinzi ukuntu nagufatishije. Wandoza none. Nashobora kuba nagushiriyemo kamukuru. Wowe washizemo umuceri, abanyakenya Ni ni mucele. mucele. Sawa, murakoze cyane. Ku mazina nitwa Nshizirungu Elise, ku banzi tuye muri Kenya. Egere kuba wisiga. Ariko niho mpanze, ntabwo ariho ntuye kuko si iwacu. Wanyu ni Nkaba nishimiye kubana n'abagabo kuri izi channel zabo, Rugenza TV, Joshua Entertainment, Joshua Entertainment na MITV. Rero mugende mubakandireho, njyewe singira cyane ariko iza mbakurikirana. Du lundi au dimanche. Kandi uko mbakurikiranye nza nsigaho comment, kubera ko kera nabakandiyeho. Niba nawe utarabakandiraho, ugenda ubakandireho, hanyuma noneho uze usigaho comment witambukire, ariko uze unareba n'ikiganiro kirangiza, kuko bagira ibiganiro byiza cyane biza bifasha abantu. Asante. Murakoze cyane. Uyu Reka ni uje twinjire. kuri kamera ubyivugiye, ariko aza bimbwira cyane, nza mbibona no kuri commentaire, ari mu bakristo nshumze, nzo kuzamura cheo uno mwaka, kubera kuko uri umukristo utanga sadaka neza. Uzomugira mwarimu. Oya, ni pasiteri. Uzi ko aza nohereza gutya nk'ikiganiro ngo nkirebe, kamafotora screen nkamwereka ati dore ko ndakireba mu wanje kuri televiziyo. N'abana bamaze kumenya. Aha ngayo nguko rero, reka tuganire, twinjire mu kiganiro nyirizina. Wenda kitaza no gutwara iminota myinshi cyane. Yego. Ariko kandi ni ikiganiro gifasha kugira ngo dukomeze nyine kungurana ibitekerezo. Hanyuma yemwe, ibintu byarakomeye muri ino minsi turimo. Hari umukecuru wacu wageze uvuga ngo ibintu byasongoye, ngo ibintu byasongoye. Atari ya ndirimbo. Nikasongo. Gasongo. Nikasongoye. Kokari nangaye. Akiriya ndirimbo nayo yazanye umutwe, kandi iki gitangaje Na nyine kino gihugu yayivuze gaho ejo. Ni umupasiteri nawe, nje mama mwita nawe Gasongo. Ibintu byasongoye, ni ukuvuga ngo muri ino minsi hano hari akamarano k'amashuri. Kandi tuve mu minsi Kandi mu kuri tuvuye mu minsi mikuru. Noheli yaratambutse, Ubunani buratambuka. Abana bari bafunze ishuri ngo uradusohokana, ibintu birakomera, ifaranga twama tuzigira gutya zose turakunguta. Muranyunyuza. Turakunguta, nta kantu na kamwe kasigaye mu kigega. Hanyuma uyu munsi ishuri ryafunguwe, kuri mwebwe bimeze gute kababyeyi? Njyewe nahuye n'umukecuru hano ubu nyine, yari afite amasafuriya abiri n'isahani imwe. Ngo kandi bikiri bisha, arambwiye ngo agiye ngo kubipoteka ahantu. Uzi ko nciyeho? Ariko sinitaye nyine kumuvugisha. Aciye yarambwiye wega nari muhagaritse nawe kufasha indugumba y'amasahani masha Bimeze bite? n'intuza, kandi bagiye kongera gusenya. Kuba dukurikiye gatwebwe hano baza basenya, siko wikoreka iyanyu nabo bayishizeho fwa, bagiye kwisenya. Kandi ngo yaye ngo ejo bundi umugabo naramubwiye ngo tureke kurya ifaranga zose, ngo yamagira gutya afate abana bajana ngo mu bipupe, ngo no mu byicungo, ngo baza bacora ngo baruwe bakabacora no mu maso, ngo none ngo dore ngo nguriye umwana, ngo nguriye ararenze, ngo baramwirukanye. Bamwirukana iki? Ngo nta makayi, ngo nta minerevare, ngo nta None aya masafuriya nose aya masafuriya bihuriye hehe? Bigiye kwishura se? Bigiye kwishura. Ngo ya ngo hari umugabo umubwiye ngo aramukaba ngo 5000, ngo ariko ngo akeneye icyo bita meuble botikeri, ngo akeneye ngo ibya nukuri bitewe ngo akeneye ibyo ngo Ahubwo none ngo apoteka ngo kugira ngo amuhe ayo mafaranga, ngo yamubwira ngo mfite isahani ngo naguriye isiri. Agiye kwikaba na minerivare. Ngo iyo sahani ngo nayiguze $100, ngo ni hot cake, ni hot, ariko ngo irashusha, ngo ibiryo bikaba byomara n'icyumweru bigishusha. Ati genda uyizane, ati ngagira amasafuriya naguriye Soweto. Ukamubwira ngo batazi gasoweto, ukamubwira ngo ateye ubwoba nuko cyangwa bakagira ni supermarket. Ati ayo masafuriya ararenze, yamaga bifata ngo none ngo agiye kubimuha ngo kugira ngo yemere ngo aramuha dukeya ngo abaguze amakaye y'abana. Ejo nakuyemo nuko abantu mu minsi mikuru kubyukuri turasesagura cyane, tukibagiza ko hari ibindi bidutegereje imbere. Kubyukuri ntibyoroshe, birakwiye. Ngaho nguvuga nawe jewe noneho byanshanze. Oya, iyi minsi mikuru yamye tumaraho ifaranga, noneho bitewe n'ukuntu ino tuba dukora. Uza ugenda wasevinga duke duke, ariko noneho ukasa naho wasevinga iriya minsi mikuru, tibuke ko abana bazoja ku ishuri. Kandi abana nabo kuri uyu mwana n'umubyeyi azi ko ntaco umubyeyi yobura. Cyane. Uzi nka kera, uzi ko wagendaga ukamugenda uharara inzira yose uri kumwe na so, ukamwumva kuko ntawo gukoraho uri kumwe na so, ni nka kujya ku Imana. Ni Ni nka kujya kwintare. Noneho abana bano nabo azabona Noweli ibaye, ngo Noweli ngo ni iyacu, ngo ni iy'abana, ngo daddy ngo uradusohokana, ngo tujane, ngo tuje kuri bya bindi baza bizungurutsaho, bya bipupi Bya wavuze wa. bipupe. Biriya bipupe byakozeho abantu benshi. Noneho bonane nawe yagera, ngo sasa ngo tutamaliza mwaka ngo tukikaa kwa nyumba, ngo wengine ngo wameenda hivi. Noneho Wameenda out. Tubwira ko umwana agati Out. Udufaranga Yabaye gafite. Out yadukozeho. Tubwira ko umwana udufaranga afite ga nuko kuzobajana ku ishuri ga ngiye gutangira ishuri. Tiyo byumva giwe abazi ngo iyo akubonye ni faranga, abonye ifaranga gusa. Noneho ga warangiza bakubwira ngo umushimishe ga wa munsi ga, wese ugakora kuri twa tundi wari usigaranye, ukawusigaye gutya. Za tariki zo kujana n'abana ku ishuri zagera, ugatangiraga kureba ku ruhande, murebana n'umugore mu nzu gutya, tagira ubwira, akabura uvugisha undi. Yaza kureba Nawe ukamureba. Nka kujya Abana, bari ugasa babona n'utayimubona. k'imfizi ishaka kwica. Ugasa Uzi n'utayimubona. imfizi yica ukundi. Noneho yavuga iby'ishuri, Ukazishaka ukazizamura gutya, ukazibona izamuye gutya amahembe. Abagabo niko baba bagira abagore. Nicyo kibazo Noneho cyabaye. Abanyakenya noneho nabo aba barimu babo Urabona aho umwana batukuye afungira amaso. ishuri, akagira abandi bakagira icyumweru baba biga, abana bari mu nzu. Tuvuga ko uyu mwaka usa nkaho utagenze neza cyane kurusha iyindi myaka yose, ariko uyu mwaka n'ubundi Nageze ku wabaye ishuri, mubi nageze ku ishuri nama nsanga abarimu bose batukuye amaso. Kiboneka. Tese ko mwatukuye amaso, mwagwaye indwara y'amaso ko nari nyizi i Burundi, namwe yabagezeho? Ngwa wazazi wa watoto ngo wanatusumbua sana, ngo niaje wanakula wanatunyima, ngo hii ni msemo ya shule, wasituletee, hatutakubali. Bakoze grève, bamwe basaze. Noneho umwe namugezeho yama nkubita ikike na rimwe. Ariko icyo bishatse kuvuga ku by'ukuri, mu minsi mikuru abantu Izisiga nyine ubukene izisiga ubukene. Iteye ubwoba. Ariko kandi tuza turya nyine nk'abatazorya ejo. Yes, ni iyihe myitwarire abantu bari bakwiye kugira mu minsi mikuru, cyane cyane nyine yisoza umwaka? Tuba tuzi ko abana bari muri vacances, kandi no muri iyo minsi mikuru ukwiye kubashimisha n'ubundi nk'umubyeyi, kandi utibagije yuko mu kwa mbere gutya turangiza umwaka n'ubundi ishuri ritangira, kandi nibwo n'amafaranga yandi menshi agiye kuza gusohoka nyine. Ni iyihe myitwarire rero ababyeyi bari bakwiye kugira muri iyo minsi mikuru? Ababyeyi ikintu bari bakwiye gukora, bari bakwiye gushimisha abana. Ni byiza, ntibaboreka gushimisha abana, kuko umwana utamushimishije uba usa n'umwimye droit ziwe. Ariko nanone ntitwibagize kuko nanone bazokenera kandi kuja ku ishuri, kuko iyo umwana agiwe nuramuka umushimishije uwo munsi, n'ubundi azosubira gusabe kuja ku ishuri, tuzomubwiraga ngo ifaranga zashiriye muri bya bindi mwari mwagiyemo zo kwicunda. Rero ikintu nshobora kubwira ababyeyi aha hanze, bitewe n'ubuzima abantu baba barimo hano, tuba tugerageza tumanaginge byibura umwana azatangira ishuri aritangizanye n'abandi, kubera ko ubuzima turimo n'ubundi hano ntituba dukora ngo tuzubake amagorofa nk'aya ngaya hano, cyangwa ngo dukore tugure amamodoka. Buriya ikintu cya mbere umubyeyi agomba gukora, ahubwo bareka kurya no gukora izindi besoins zawe zikenewe no kwambara, ariko umwana akaja ku ishuri, kuko umwana ntiyobaho mu ubuzima turimo muri iki gihe. Tuba dushaka ni ukugira ngo abana bacu bazabeho mu buzima twebwe tutabayemo. Umwana aza akura atazi ngo ese kubura ifaranga ni ukugira gute, cyangwa se kugenda n'amaguru bizemera gute. Nuko niko tugomba gutegura abana bacu kugira ngo ejo bizaba bimeze neza. Rero tuba dukora dusevinga kidogo tubashimisha, ariko nanone tuzi kuko nanone ejo bazasubira ku ishuri, ntitukaza twimaraho mu mufuka. Urakoze, ni kuko kuravuga ngo ibyakozwe n'intumwa, kuravuga neza cyane. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kiza kivuga amakuru y'ijuru n'ay'isi. Hanyuma uvuze neza, ku by'ukuri twebwe nk'ababyeyi rimwe na rimwe hari ikintu twirengagiza. Okay, ntitwanze iyo loisir, ni igomba kubaho, kuko nyine n'abana baba bagomba kwishima. Of course, kubera kuko tuba dusoje umwaka, tuba twishimiye ko Yesu nawe yavutse. Yaturinze, Kandi umwaka ni munini, amezi 12. Ni menshi. Kubona uyarangije, noneho twebwe tukarya, ariko kurya nabyo si bibi. Ikibi ni uko uhora mu kukabibura, ariko wabibonye we wobona ibiryo ukareka kubirya, ntiwobireka. Kandi bihari. Kandi bihari. Noneho icyo novuga muri uko kurya ibiryo ni ukurya tuzika, kugira ngo habeho ka saving gatoya turebera. Nje navuze ngo Ariko kino kintu Rora. kizongera kuba. Habe niyo twoziga. Njyewe nagiye mu mujyi ejo bundi kugura ibikoresho by'abana. Amashuri ya Kenya nabonye ahenze cyane kurusha ayandi mashuri ngira ngo yose yo muri Afurika, kubera yuko nagiye kugura uniform, nari nahinduriye abana ishuri, njya kugura uniform. Uniform imwe ni 5000. Izoga ni idolari 50. Z'amanyakenya. $50. Noneho fata abana wenda batatu, naguriye abana batatu. Ibyo ni ibihumbi bingahe? 15. 15. Turashiraga nko amakaye. Va muri ibyo ja mu makaye. Amakaye y'abana 13 yantwaye hafi none nk'ibihumbi nk'icumi na. Kubandikisha. Kubandikisha. Hano bagira akantu, iyo wahinduriye umwana ishuri kugira ngo umushyire ku rindi, bazakubwira, baza bakwaka ifaranga zitazwi. Ngo nizo kugura intebe. Bakakubwira ngo kugira ngo uyu mwana yinjire mu ishuri hari amafaranga bataguhera resi, amafaranga arenga 10,000 bataguhera resi. Gukuramo. Ngo nayo kugura intebe. Ubutingandanga. Ese iyo ntebe bazayimukana Aha. 100%? Noneho reka ibyo ngibyo, ikintu noneho nabonye gikomeye, sibyo? Ubwo ntituravuga minerval, ayo ni amadépenses ku ruhande. Kugira ngo atangire gusa. Ibitabo ga bitandukanye n'amakaye. None Hari ibitabo uko noneho bari mu- ayo mafaranga yose we wayabonye, wari uyafite? Natanze intebe. Cyangwa wowe ntiwagiye mu minsi mikuru? Kandi ushize Ushize ko umugore wajanye udusafuriya n'amasahani. Kuri ubu wajanye udusafuriya, je najanye intebe, none kugira ngo Jewe none Kuko nizo zisumbuye. Ndatwara ikinjereka, ndebe icyo ndi butware. Igitabo kimwe c'umwana wiga muri gardienne Ariko mushere. nje ndabaha imashini. Kiragura Hari imashini mperuka kugura nsha. Imashini computer? Oya. Iyi yo kogosha? Iyo kogosha ariyo mperuka kugura 15,000. Iyo yindi mwitagira inani. Itagire iri sans fil. Ni ukuvuga ngo wowe turatangira kuzijana. Yo gucomeka. Mu kanya hariho nari mpamagaye ngo kinyozi ikomeye mu mujyi ngo ariho nyijana, kuko ntibyoroshe ibintu byako. Urumva igitabo kimwe kiragura amafaranga 3000, 1300, igitabo. Igitabo kimwe. Kimwe gusa. None uko ibyo byose, izo ntebe wari ufite we zanganaga, zari zifite valeur y'amafaranga kangahe byibuze? Ndapotekaho n'ibindi kubera ngo ni intebe gusa. Aratanga. Kabushiriho na wa mukaba mwiza, ariko noneho yayisigeze. Oya, gusa icyo wari uvuze, Kenya iri hejuru cyane. Iri hejuru. Bijyanye n'imyigire y'abana. Iri hejuru. Ariko nanone naho bariga. Bariga. Bariga pe, bien. bariga, bari kuri level Bariga nziza. cyane. Iri hejuru. Iri hejuru pe. Ariko ntibagira impuhwe z'ababyeyi. Ntibagira impuhwe z'aho ababyeyi bakura amafaranga. Ikindi, ibo baba muri monde ya bénéfice. Ntabwo tiwo bazaniraho swingi zawe ngo niba warariye amafaranga mu minsi mikuru, ngo ubazanireho zwahama ngo ujyewe ngo urabona urabona ko ucunga nayo yagiye hejuru cyane. Urabona ibintu nk'ibyo ngibyo ibo ntibabyumva, ntibanabyemera na bukeya. Icyo ibo bareba standard y'imyigire yabo, baba bakodeshe wenda cya kigo kiba ari cyo kodesha, kandi babaza amaso aleveye y'uko utangira ishuri, wishure minerval, wishure school fees, sorry, niyo school fees, wishure niba ari bwa mbere amafaranga ya inscription, wishure amafaranga y'ibitabo runaka, whatever and whatever, zose akubite hariya, ukamusanga abagabo hano barahahamuka benshi. Ahubwo Kandi baraza dore kwicwa n'izuba ganono na n'izuba escroc. rya oya n'izuba ryatse, kurahura n'umugabo nubwo atokuvugisha, ukamubona icuya camurenze n'amazi ntiyayamwonka. None se coreka. Kubera nyine abana baratwahagizaho ni benshi. Ariko aba bacu bafite ifaranga bo muri Kenya, wa aba bene wacu, kuko bo ejo ku ishuri waza ugira gutya akamavuga akamazana telefone ngo nibamushyiremo konti yishyure umwaka wose awurangize. Kandi nawe ntaba yaretse kugura ibyo ngibyo, akama yishyura umwaka wose. No, ariko muri impunzi giwe kandi mwene. Ariko ntawo barenganya, wowe wogira nk'ibi bintu biri hano imbere yawe, kurabibona. Ahubwo iyo wari ubanje ngo ube kubereka ubashyireho. Wari kubitungaho kamera bakareba ahantu turi. Eh? Nimara- Oya. Bitungeho kamera. Bitungeho kamera. Nawe waba ugifite ntibishurire umwana ishuri umwaka wose. Mubitungeho kamera, mubitungeho kamera. Eh? Bango bereke. Bakubereka. Bereke ahantu turi. Bereke kabisa. Ariko niyo future y'ejo Minembwe. Murebe iki nicyo gishushanyo ndango tuzokoresha cy'Umurenge, igishushanyo mbonera. Murebe ahantu turi None mwabantu. se wogira nk'ibi bintu ukabura minerval y'umwana? Gute? Si ukuza wishura nawe mwakabura. Oyo n'abarimu woza ukaza ubishura, ukaza ubishurira n'imyenda bambaye, ndetse ukaza wishura n'ibitekerezo byabo Naho babatekereza. Naho twebwe turi impunzi. Twebwe turi impunzi, ni ukuvuga ngo tujya ubonye ni ukurya, ni ugusohora, ni ukwishyura nyine ry'abana, nabwo ukabishyuraga byakugoye, byakuhagije. Ni ukuvuga ngo udufaranga ukura hariya muri kariya kazi kawe ukuremo rent, ugiye kwishyuraga iyi miturirwa agira aha ngaha, siko bimeze? Ukuremo ayo gukora stock yose yo mu nzu, shopping, udufaranga dusigaye sizo ukuramo minerval, se uje kwishyura umwana ku ishuri bataramwirukana. Kandi nureka kwishyura inzu nayo barayigukingira, si Barayigukingira. yawe. None ndaho ikicondo wokibamo utawishura se? Hoya. Tibirimo. Ishuri ga naho gakera mwana gawe baramwirukanye, noneho ukaza usigara gupesa nishuri inzu, Nishurira abana. Nishurira abana. Niyo ahandi ukamusanga noneho umugabo Umugabo bamwe bagiye mu Ijisho mahombi, ryatukuye ukaza bamwe ureba bagiye mu mahombi. Yaraye irondo. Oya, bamwe bagiye mu mahombi. Murasenga iki? Hari umugabo nabonye wanditse, His Excellency, nabonye yanditse ijambo, aravuga ngo gutanga ngo biraruta amasengesho. Ejo hari ahantu nari ndire nasuranye umubyeyi umwe, arambwira ngo umwana we yakutse amenyo ati ndakomera. Noneho ngo uko agiye gusenga ku cyumweru, bakamubwira ngo mami, ngo mbe meno yangu ngo imeye. Noneho ngo yagaruka, bakamubwira ngo none se ko ngo se kugarutse ngo amenyo yaje ataramera, bimeze bite? Iwe akaba yumva ko kera ari napfa gusenga, buhitamere. ari amahitamo. Ntahe None se n'izibyibuha nazo ku munsi w'isoko, binjiye mu byumba abantu benshi hano, ko ntiwarumva induru iri hano inyuma, ari inyuma kurumva induru. Turasenga se Amakayi y'abana, Eh? amakayi yo. Ibintu bimeze nabi. Ntahe n'izibyibuha Izuba ku munsi ryazuye. w'isoko, imihanda yanyereye. Imihanda. Urasenga ngo okay, ntituzanze abantu ntibasenga, ariko amakayi ntiyamaze Ntiyabonekaga none arava. Turatabariza abantu bashoboye bafasha Baturengejeho abatishoboye, baturengejeho baturengereza ubushobozi, izuba budufashe kugira ngo abana amakayi bajye ku y'abana masomo. aboneke nyabuna, kuko bitari ibyo abantu barapfira mu masengesho batariye. Nukuri masayine turayigwamo. Abandi baragwa mu byumba byo mu mazu kubera Turangije tuvuga ngo abantu bareke kuzoza bakoresha amafaranga nkaho Nta gusesagura, kandi tuzi ko nkaho ejo nanone hari nkaho ibindi bikeneye. Bibagije ko bagiye kuja ahandi hantu hatari aho bari batuye. Abantu bagende bakore, ni nka kwa kundi umutwa ngo yarariye ngo amare guhaga, Amena yamafata isahani. Y'amasahani aramenagura. Ngo twika n'ibigori. Ibintu byose aramenagura, abantu ukabegerega wa, Tuzasubira wa kurya. mutwa yego kuramenagura ibirisho gute? Ngo aje kuvuga, aravuga ati ndihagiye, nimumbabarire. Nzosubira nsonze se. Nzongera sonze se. Reka Ngo abe reka. mugoroba iramwataka, kandi iyo wariye neza ugahaga Nibwo uzi usonza vuba. Uza buca ukaza usa n'umuntu bakoropse mu nda. Uzamubwira ngo ni Umuntu nyarubaba iri wanyweye mu amazi yo mu uzi nda. nyarubaba, ku batazi, abantu batazi nyarubaba ni ikinyabwoba Eh, cya ndakizi. kindi kibyoyi. Kibyoya. Iyo cyakubaba Kirabura. wazaga wishima, ugaheruka wari ukaza ugira icyaka. Inzara iyo wariye neza, iyo bukeye uzugira ngo ni nyarubaba izi kubaba, ugahwera. Wa mutwa amaze ngo iramwijirira, reka agasubire kuri twa dusahani. None se wankora Naho ga yamavaga mu masahani, niho yahise agira ubwenge bwo kongera no gukora amabumba. Oya, none- Ubundi amabumba originalité yayo yavuye mu gusonza kw'abatwa, kuko yari yabuze. Reka kubaza. None Se turangiza ikiganiro, jewe ko biranyoberaga, tuba tureka kwizihiza iminsi mikuru kugira ngo abana baje ku ishuri, cyangwa tuba tureka Tuba tureka kurya. kurya kugira ngo abana baje Oya, ku ishuri? Tuza turya tuziga. Tuba twizihiza abana Ti bareke tukazaza kujya ku ishuri, twama cyangwa turya. twizihize Okay. abana baje ku ishuri? Nte tukazaza twama turya ngo tugeze aho isahani yakorewe, ngo usome made in China cyangwa n'ahandi. Muza murya, ariko ntimwerekane isahani niba yarakorewe Ngara cyangwa yarakorewe mu Gipupu cyangwa mu Babembe aragatsinda. Nari mvuze baza barya, ariko dusigaze duteganyaga n'ejo kugira ngo abana bige neza, None se ntibidusobe cyane. Ubushobozi turimo hano ko budusumbye cyane, tubona ifaranga zo kujana abana ngo basohokane, bagurire iminsi mikuru nyine mu rugo mwishimane. Ari ukuntu ahubwo njyewe narimo ntekereza ngo tuzogure za marque, arizo tuza twicorera abana twe twenyine, kugira ngo bareke Bareke kuzana ariya madépenses. ariya madépenses. Ahubwo wari ugiye ko kubivuga nka neza usare. Okay, noneho njyewe uko mvuze, wenda kuba dukurikiye hirya no hino impande z'isi ko ari zine, twarimo tugerageza gusanisha iminsi mikuru. n'ubuzima N'ubuzima tubayemo ndetse bwa buri munsi. N'ubu nyine uko bimeze ku bantu bafite abanyeshuri, ntibyoroshe. Rero turangije message tuvuga ngo abantu nubwo mu minsi mikuru baza barya, ariko kandi basevinge, batibagiza ifungurwa ry'abana se, amashuri n'ibindi n'ibindi. No mu buzima busanzwe saving buriya ubundi bavuga ko umunyabwenge wa mbere avuga ngo mbere y'uko urya uzubanza usevinge udusigaye ubone kuturya. Turiya les restes archéologiques, ya misigazwa, twa duke tuba twasigaye kuyoba wa sevinze, niyo ugomba kurya kugira ngo ya saving izo kugoboke. Ni nka kwa kundi ngo ukene ufite itungo rikakugoboka. Ni muri ubwo buryo turangije rero message tubwira abantu ngo ku badafite mubakubitiremo nyine, ariko kandi ibyiza biri imbere byinshi. Bye bye, ciao ciao, ni Rugendo Gende TV, mukore Dr. Satani. subscribe, ntimureke mugaragaze ko mwanyishimiye kanje waje kuri kamera umunsi wa mbere. Mutambuke mutabikoze nanje ga nzofungura yanje. Asante cyane, tuzogufashamo. Joshua Entertainment nivyo yemeje gufasha benshi. Murakoze.